kongiye kuba ikaza bakurikiye 3D TV tubibutsa gukora subscribe kuri channel yacu kugira ngo mujye mubasha kubona ibiganiro byacu umunsi ku wundi dusuhuza abantu badukurikiye aho baherereye hose mu majyepfo mu majyaruguru iburasirazuba iburengerazuba twibutsa abantu bari i Burundi cyane kandi inshuti zacu kandi dukunda tubasaba kujya bakomeza gukurikira ibiganiro byacu umunsi ku wundi uyu munsi tubafitiye umutumirwa ni umutumirwa twari tumaze iminsi mudusaba buri gihe ariko uyu munsi twamuzanye mpamya neza ko mugiye kuryoherwa n'ikiganiro tugiye kugirana kuri uyu munsi n'umutumirwa bakunze kwita ni nka Ronaldinho wo mu Rwanda ibindi byose muraje murabyibonera Lague bitese ni byiza meze neza cyane meze neza nashoze ngira ngo nibutse abantu bakurikiye 3D ko tugiye kumpa umwanya kabanza katwibwira ubundi tukabona ko duheraho tuganira okay murakoze amazina yanjye kuba tanzwe nita byiringiro Lague nkomoka mu Gitega ndo umwana umwe mu muryango wamfite n'umubyeyi umwe Lague football muri APL uri ikinege ndakinisha uyu mupira waje gukura he ko waje kumenya ubwenge bwinshi cyane kandi umwana umwe wakunda kuvuga yuko ari ukuntu aba ari umudabagizi oya mfite umusaza wa mere nyine akunda yari umutoza atoza abana nyine batoya nanjye nyine binjyamo gutyo nkajya njya gukina anoza nyine binjyamo gutyo birangira nanjye nkunze umupira ku bantu bakurikiye amarushanwa ya cane ejo bundi ngira ngo batari bamumenya neza uyu ni Byiringiro Lague wari wambaye nimero 14 ese ibyo mu ikipe y'igihugu amavuye ejo bundi turi muri cane abantu benshi bari bavuga bati nta n'utibukaga izina yaravuga ati nimero 14 uri amwana nimero 14 aragatsinga umupira mwinshi cyane Lague umeze ute meze neza nta kibazo kabisa mwiro gutari wabona igisore bingana gutya ahubwo nananutse nanuka na kano ga prime kejo ubundi niko karo kuno prime nimero akora akantu muri ibi hafi nananutse pe nubwo ngo ubundi ariko niyo umuntu afite amafaranga makeya kuyajera biroro ukabaho witurije ibyo byamaje kuba byinshi rero hari igihe utangira guhangayika cyakora ibyo nibyo gafaranga karabonetse Aya nawe. Oya gusimbura abanye amafaranga menshi agiye ibazo byinshi. Ehe. Kandi uko ibazo biza niko umuntu agenda ananuka. Aha. Ubwo batukurikiye batangiye babyumve, umuntu yatangiye kugenda gakabakaba gake gake. Lague. Ah, kugira ngo tuze kuganira n'abantu bose bamaje kumenya Lague ni muntu ki Lague bimeze bite? Ngewe nkuzi ngira ngo uri mu ntare. Mbere yo kugira ngo ugere mu ntare, hari urugendo wari watangiye rwa football. Mbere yo gutangira urugendo abantu benshi bakunda kubona umwana bakaba batuye umwana azavamo umukinnyi. Umupira watangiye ukiga muri primaire muri secondaire bimeze bite byaje kugera bite Umupira watangiye niga primaire ubwo nje kuvuga ko natangiye yego okay murakoze umupira wanjye nawutangiye muri primaire byo nakubwiraga musaza wa mama wanjye nyine atuzaga abana gutyo nanjye ngajya gukina kantuza birangira nkukunze noneho naza nyine ko nakunda gucenga nyine ndobye kuri robe bahita robe nakundaga kubikora cyane nyine abantu benshi bazaje bambona akanyunkunda bakamwira ngo mfite impano none ukajya bane courage binera imbaraga nyine ngajya nkora mvuga ati nanjye ndashaka kugera mu makipe mu Rwanda akomeye binera imbaraga ndakora cyane icyo gihe nase njya muri esperance muri junior yabo y'abana itarengeje imyaka nka 13 gutyo nitwara neza umutoza dutoza akajya ambwira ati ngo ndi umukinnyi mwiza ngo njye nkora ubwo ni nko mu wowe mwaka niwe ubyibuka cyeka nimba ari 2008 muri 2008 2008 2008 ndakora nyine icyo gihe ntabwo byaje kugenda neza esperance yaje kujya mu cyiciro cya kabiri biba ngombwa ko nyine batwirukana abantu batari babujije imyaka turagenda nyine umutoza bitaga Udura atuzaga ikipe ita forever hano kamoza aramwe ngo njye nza nyine mukinire ajya mukinira bisanzwe ko natize nakuraga nta myitozo ukora nk'umuntu ushaka gukina umupira ariko ubikunda ako nyine nabwo nakunda gukora tize najya kumukina mu match ubyo nditaga ngo utere ibiraka yego ayo nkajya gutera ibiraka nyine gutyo tujya gukina irushanwa rya bagitaga community yego nitwara neza hari umutoza witaga Yves na Mauro watozaga vision yego anatoza n'ikigo cya Saint Famille ndani bya interscolaire atoza ikigo arambona aranshima aramwe ngo naza kwiga Saint Famille ndamubwira ati nta kibazo na abaprofesa kuko banigiraga ubuntu abakinnyi yego aranjyana nyine nitwara neza abona ko nyine nshobora gukina mu cyiciro cya kabiri kuko yatuzaga vize mu cyiciro cya kabiri arambwira ati umwaka utaha ugomba kuza gukina vize mu cyiciro cya kabiri kuko nyine umwana bavuga ati ntabwo nakina mu cyiciro cya kabiri n'abakinnyi kuko bakinnyi muri esperance benshi barambwira ati ngo ntabwo nabibasha babona gufite agataye gato cyane ngo ntabwo nabibasha nyine ndavuga ati umbere nambere undi muntu ukugira icyizere ni icyizere nyine nitwara neza muri interscolaire ndanatsinda noneho angira icyizere nyine arambwira ngo njye muri vize muri vize nyine abantu bancaga intege ngo ntabwo nabibasha gutyo nyine byinshi match yanjye ya mbere nakinnye na Kigali yo nakinnye ni match ya mbere sinzayibagirwa nakinnye neza n'umutoza
wa polisi witaga sending inosa yitozaga polisi sending arambira ngo ndumukinyi mwiza ko natsinze yo match byaranje bibiri kimwe byaranje ndiyo bitsinze byose cyo cyego birari babitsinze arambira nyina nacu mambira ati ngo ngomba gukora mwa utanga ngomba kunza muri polisi yego ah ndiri courage nine gutyo none washize igihe mutoza rubona arambagara mwe ngo yarankunze ngo imikinire yanje ngo naza mu ntare na kibazo mbikunze naza kuko kuva muri vizo ujya mu ntare ni ikintu nyine gikomeye cyane yariyo kirite miryoshye cyane ni ikintu gikomeye cyane kiza ko watangiye nuko bakaga kudufaranga bakiguhamagara aho ngaho njya mu ntare nyine nawe nitwara neza si byo ko imikino ya mbere natakinye kubera nyine ikibazo cyari tije vizo yagiranye n'intare nyine bangombwa ko nyine magara araho gato bikemutse ndakira nitwara neza abayobozi ba pe nyine baranshima barambwira ngo munare wakinye mungira ngo nk'amezi nk'abiri hari nk'abiri aha baba barakubengutse muri APR nuko uko nageze muri APR tugira aho ngaho tugeze kubona ko bigeze guhamagara muri Saint Famille ngo uze kuza gukinayo warakirinye muri Saint Famille biraguhira amashuri zano kuyakomeza cyangwa wahise uvuga uti by'amashuri ibi ntago ari ibintu byanjye turi byanjye aho biri nanga nakubeshye nabuze umwanya wambanye muto umwanya wakubanye muto uravuga uti yewe ana kabisa ijya mu mashuri bazigizwe n'abandi kubera tuba twiga oya ntago ari iyo mpamvu kubera tuba dukoratize kabiri kubona nyine umwanya kujya kwiga biba bigoye oya no hari igihe umuntu avuga ati mwese ntidufite abakinnyi bakina umupira kandi banize ahubwo hari ukuntu nyine barangije hari ukuntu umuntu avuga ati hari aho mbona hari ingufu hari n'aho mbona bitabiretse tu ibyo nabyo birimo ariko nta mwanya nabonaga none si ugiye gufata umwanya wo kudropinga ishuri ukavuga uti by'ishuri byo mbaye mbiretse reka nkomeze iri shuri ry'umupira naryo ni ishuri kandi rizantunge ngiye gushyiramo ingufu zanjye zishoboka zose nta muntu wabanje kugisha inama ngo umubwire uti ngiye iby'ishuri ndabiretse rwose n'igihe mu mupira wapira muri njye mbibwira ko umwaka utanda ndakomeza ndarangiza n'undi mwaka wanyuma ndimo nzata ndangiza wari ndetse n'umwaka kangahe mwaka gatandatu mwaka gatandatu ariko ndarangiza umwaka utaha umwaka utaha uzarisubira mwaka utaha uzarisubira kuko bikenewe none se ubwo umwanya uzaba wabonetse uzaba wabonetse ndabizi ni kuvuga ngo wari ndetse kubera umwanya wabaye mukeye si byo none wamajije no kuba professional utangiye gukina umupira wabigize umwuga none umwanya nibwo ugiye kuboneka ubu ngubu dukura rimwe urumva nyine twaza dukura mu gitondo nimugora nkajya ayo masaha abiri nkayiga ubwo se biramutse bibaye ngombwa ko muri bukoreka bikunze ishuri wawe uri na oya na zantiba nasabaga wishya Lague turacyari kuri uburyo watangiye football yawe ukiri n'umwana mutoya muri karitsiye mukina n'abandi bana ku mashuri n'ibiki byose ukina n'abandi bana abandi bana wajya kumva bakubwira iki ubwira ko uzumupira cyangwa se bahugira bati ntushaka kubireka ibintu warayobye nyine bari bazi ko uzumupira ngo banyita East Africa niko banyitaga nyine nakinaga mu mwaka ati yego nakinaga ku munani nyine nakinaga niyemeto ariko nakinaga neza bankunda barankundaga cyane bambwira ngo nzi gukina nzakumuriza ngo ariko ngabanye ngo kwiyemera ugabanye kwiyemera hari abatoza kera wajyaga ukina wakina nk'umupira washaka kuza mutuntu tw'amafiyeri twinshi bavuga bati wowe rwose tuzagutwara nko muri Jeux Olympiques ariko ntabwo ibi ngibi dukina ngaho ari ibyawe nta muntu uzageza gucina intege ngo ati wowe rwose hapi nawe wigeze ucina intege wacaga mu biganza wese yabwiye agatura ashoboye bose abantu bose naciye mu biganza aramwe ngo ndashoboye bose bagaruka kuri tayi yawe ikigaragara cyo ukiri mutoya tayi yawe rwose yari yanayo ndi mutoya yari yanayo ariko nagiraga n'ubunebwe nabona ko ndagukora ibyo nibyo wanzizaga kudakora nyine ubunebwe ariko sinzi ukuntu nanjye ejo wenda abana twakinanye kera nagiye gukina ejo wenda ahantu baramubwira ngo asen speed usigaye ufite wayikuye ni umuntu ubyishyiramo kugira ngo azane speed ngira speed nanjye sinzanayikuye nabyishyizemo nyine mbona biraje wajya gutekereza iki wataha ugeze nko mu rugo ukabona ariko ubundi ukiri nko mu ishuri umwanya wa hafi wagize ni wa kangahe nari umuhangamana iziringi ikurikiwe n'abantu impande zose nari umuhangamana muri komenti nzakugarura nari umuhangamana muri komenti irazamo oke wari umuhanga niba na veni ba mbere wazagamo veni benshi niba na uwa mbere kugeza kwa gatanu uwa mbere kugera kwa gatanu rage niwe mwiza ukuri ni nkande mwiganye twabaza tube n'indera muri komenti arahita dusubiza tubwire umunzi twiganye n'inde usekonda kadatekina ako njye nabona nzaga kwa gatanu aho reka nkubwire abantu bose umuntu aba yariganye n'abo mashuri yose ntabwo waburamo umuntu wibuka hafi ngo uvuge uti ugiye mubaze runaka nyine abo mba nzi ntabwo wamumenya nta muntu w'umukinnyi futuboro niba uramwiganye nawe pe gusa twigaga ku kigo kimwe arabo twigaga ku kigo kimwe nkande
nkaba gishweka hano mu gitega uburyo bashobora kutubwira baduha ati ibintu urage ababwiye rwose turamwizi discipline umwanya hafi nibyo ndandangaga umwana wabaga uwa mbere kugera ku wa gatanu biragoye kugira ngo ikigo kizampe kumureka uko njyewe iyo narenzaga uwa gatanu mire yankutaga inkoni nyinshi cyane uwa gatanu azadusubiza ndabizi neza ntibazafite ikigo wizeho ni iki kitari zenda famiye kiri ikigo wizeho ni iki zenda famiye niga ku gitega niga nunga kurepa na niga kanti gani niga ura mwaka ni vamo na nizo ichile hanu bita Academy International School ya tulanze ni bita senti famiye wa chizeo ichi akabiri epa anu kurepa ichi akatatu kanti gari ichi akani jitega ichi akatano na akajera nyine ara ichile uziga kuchi mungugu nasubiramu na kanti gari kanti gari yuko itanda tu unga na waga uambere kujena kukatano katika ize tukiza nyukuri tukese wangu tukwari ize wandi bajendori kuchani wa hafi uize kumbigo mitano mumyaki tano wala waga uambere kujena kukatano okay azu bwenje bisobanura ubwo nabo barimo barabyumva reka twigarije kuri football yarage yarage atangiye gukina football nk'umunyamwuga bamukuye mu ntare yarazamutse APR baramubengutse ninde muntu waje gukubye mu kamuri APR mbere na mbere umuntu wambonye kugira ngo nzi muri APR ni Jimmy Mulisa Jimmy Mulisa abarakubonye areba football ukina ravuga tuye umwana arashoboye aracyadufasha okay ukigira yo bwa mbere gutwaye mu myitozo niki kintu wabonye kigutonze bwa mbere ikintu cyanonze bwa mbere ko urabona ba migi bayiranzi nabana nafanaga ngiye cyane nabafanaga none gufana umuntu kabona mujye gukinana gukinana nawe ni ibintu nyine utawiyumvisha no kumwataka n'icyo kumwataka nyine wumva ufite ubwoba ariko nyine uko nagiye twagiye tumenyerana nagiye nyine nza mu kibuga kugusa ndashimira cyane na mujye murisa buriya yangira icyizere kubona ukiza ukoze hafi n'imyitozo ine akubanjemo match eshatu zikurikirana none match respon ayikubanjemo urumva ko ari ibintu Nimo batunye ngira ikize nigira ikizere cyane. Bari indoto zawe ni mukinyi wese urimo gukina muri APR cyangwa muri Rayon Sport kuba yakina match yazihuje zombi. Ujya gutera iyo match bwa mbere ukabona ukuntu stade imeze n'ibije byose. Wumvise umeze gute muri wowe? Ubundi barafana bare. Barafana bare barankanze cyane. Ari ukuntu nyine iyo murangije shifumu. Yego. Abakinyi bare bacana n'abantu za APR bagatoshanga. Kandi nyine no abare bacanga. Abafana ba siporo bavugije induru urumva umutima urandiye nanjye ndi nicara muri vestiaire ndirusa cyane kuko umutima warandiyaga cyane nyine numvaga natuje ufitemo ikintu cy'ubwoba yunga ariko nyine mbega nyine muri siya kugira nko kuri uwo mwanya yabwiye ati ntabwo iyi match uri buyikine wari kwishima oya aha yari amatch umuntu muto ushaka kuyikina gusa byaranamirenye nyikina neza ariko nyine Jimmy Mulisa niwe wari wanangira inama arambwira ati matchi zose ugize ikina kimwe zifata kimwe ndashaka kugira ngo mbere yuko tubibuze kugera ku rugendo rwo mu ikipe y'igihugu Amavubi tube tubanze kuguma ku makebe gatoya APR wiyikinnyemo abantu bamwe na bamwe batangiye kubona success ya batangiye kugenda babyiyitira bavuga bati lage ngiye nagiye mugira inama kenshi ngenda nkukurikirana ahantu hose utwo tuntu wagiye utwumva impande n'impande umuntu akavuga ati jyewe ninjye mubaye hafi cyane abantu benshi mwande kandi babeshya niko ngo ninjye nende umuntu agira imana agatera imbere cyangwa akagera wenda yifuza abantu nyine mutanaziranye kuva turiya ngo namubaga hafi namukuriraga ibi kandi abeshya kubera ko yabonye cyangwa ngo umuntu asigaye ncaho umuntu tutaravuganaga nyine tuvugana ibintu biri aho ngaho ngasigaye ncaho nansuze ngo yageze ahantu agera kandi tutaranavuganaga n'ubusanzwe mutari musanzwe kuvuga bwa buzima bwa komeza uko bisanzwe agatangira kuvuga ati ntasigaye ncaho se kandi n'ubundi mutajyaga muvugana bijya bibaho kenshi ariko nyine sinyanyemera ku bantu tu kuvuga ngo n'ubundi abantu bari musanzwe mubana n'ubu ngumukomeza kubana umusanzwe abantu bose twabanye kera ubu ngo tubanye ko tubanye nanone tujye tuvugishwa hari ikintu kiba kigomba guhinduka niba warabanaga n'abantu mugenda n'amaguru ukaba umaje kugura akamodoka urumva utangira kujya ugera urwego rundi utangira kujyamo oya nta rwego nta rwego mwana atigitaga mugenda kumumena n'amaguru n'ibiki byose usigaye uhagenda wowe n'akamodoka umuntu rero ni umuca wari n'amaguru wowe uri mu kamodoka azatangira kuvuga ngo uriyemera uraguze imodoka nizo azajya agira ngo uyiparike mugenda n'amaguru ngo nicyo kibazo nyine tugira nimba ari abanyarwanda sinzi nicyo kibazo tugira hari n'abanyamakuru bamwe na bamwe batangiye kugenda bavuga ngo njyewe narabibabwiye kuva kera hose ngo uriya mwana namubonagamo impano ngo simbi babwiye nimubibonye batangiye kugenda bazana ayo mainterview nawe yakugezeho nagiye nyumva niyande hari interview yakugezeho ahubwo ya KNC aho muzamuza KNC njye kera nyiri mu ntare ari umusaza w'amerika arankurikirana cyane yego
nyine yambwira KNC ko nyine nimba ari ukunkunda sinzi nyuma kankunda nyine tu ntabwo ariho uhura na KNC nukumubona gutya ariko sindavugana nabo nturese kugita ari wamuvugisha nk'amagambo yose yakuvuze kugi wowe utari wagira initiative uvuga uti KNC ariko Dene nyabantu wakuze. Uti nyabantu wakuze. Nikuvuga ngo natana kwirebera wowe nta kintu uzamubaza. Oya ariko yagenza atinyuka mubwira ati nanye ndakwemera. Eh. Oya nubundi nayo ibiganiro ndabiza bazabireba. Nabireba azumva iki? Azumva ko nyine urukundo wenda amfitiye urukundo amfitiye. Eh. Nanye ndimufitiye nubwo nyinda mbana atinyuka kumubwira. Ubu atinyuka kumubwira ariko uramwemera cyane. Cya byatara. Rage nubundi nubwo atinyuka kumubwira ariko akunda KNC nawe rwose aravuga ati ndamwemera kabisa. Musaza ndamwemera. Ndamwemera. Musaza vugisha ukuri. Ntagajya cyo ku ruhande yabuze kintu arakivuga. Kandi yaje muri football ayizamayejemo ubu saramutse akubwiye ati iba muri yaperuze muri gasoge oya ibyo ngibyo biretse nimukunda ku giti cyane ku Rwanda ariko byo biretse none se ukunda byinshi uti usanzwe ukunda kubya kazi ni kuvuga ngo yareje football yawe aravuga ati ngiye uramwana nawe nyaka afite impano ariko yaje byazakunda nyina nyina na kina gasoge none se aho sa amafaranga se ni amafaranga reka tushaka ari kipe utakinira se nayo nta kipe ni mutakire buri yose yagwa amafaranga wayikinira eh ah rage turazamutse tugeze muri equipe nationale uhamagarwamo ejo bundi Bwo bwambere wari uhamagawe? Ehe, wapi. Eh. Asuna, mamagawe inshuro nyinshi. Aha. Inshuro nyinshi cyane. Aha, inshuro ya mbere uhamagarwa. Wumvise umeze gute mu ikipe nasiyonali. Mu nasiyonali. Ikipe nkuru y'igihugu. Wanariye benshi ngira ngo ku mukino wa mbere. Match ya mbere uhamagawe. Narugo narugo nicaye kuri bench. Eh. Nicaye muri area. Aha, ndiye. Muri tribune. Warahamagawe. Cyo cyane ko tudivari. Nubwo bwambere mu mugabo mu ikipe nkuru nyine amavubi. Ko twiye kumva mu bahamagawe nawe urimo ariko dutegereza no kuzakubona urimo gukina turaguhema. Eh nabo ejo bundi ntekereza ko aribwo Lague wagiye mu kibuga utangira gukina umupira uraryoherwa cyane. Eh nyatwa dushimisha. Ukimara kumva abantu bose uryo arimo vuga wakinye umupira. Watekereza ko ariko wakinye cyangwa wibwiwe n'abantu? Era match natinye ejo bundi. Nyine abantu kuntu nyine wenda sinzi abantu nyine nabonye baranyishimiye cyane ariko ngiye nyine uko nabishakaga byari birana nakinye byari sa wari uko nabishaka nashaka kurenza bari ariko nyine abantu nabonye ama message y'abantu benshi bamwe ngo nakinye neza numva nyine birandenze kandi nabonye ama message y'abantu ari no kumotiva nyira match ni byakwiye twakinye ndwe nda bitakunza ariko nyine ni nawe nakaniye cyane ariko wakaniye cyane ariko ntibyagenda nkumva utegeje kuri match yambe atukiye kuri ya match yatumye abanyarwanda bose basohoka hanze barasara n'ibyo byose amasumo avuza ubuhuha abantu basohoka corona bayirengagije police iraza iti mujye kwishima ariko musubire mu nzu n'ibyo byose namwe turababona aho mwari muri hirya murimo kubyina mwanezerewe cyane ni iki abandi bakinyi bakubwiraga Ubundi iriya mashe sinzi umwarabonye video nani gutera igisirimba nabyinye igisirimba byari byakurenze ndabyandenze kabisa iriya mashe sinzi n'umunyarwanda ko n'abanyarwanda bose yarabashimishije cyane iriya mashe n'ibyishimo by'abanyarwanda kuko twabonye n'amavideo hano ngaha nyine icyo gihe mashe kirangira Kwanya mu video nyine ukuntu abantu basutse mu mihanda amasume muti mu Rwanda corona yarangiye yarangiye twabuze none yo dutsindi ya match indi sinzi kumbe kugenda kuvuga ngo corona twari guhita tuyica mu gihugu sinzi kumbe kugenda kabisa tukatubana nyinshi byari byose byari gushoboka eh ugeze uhamagara mama wawe mukimara gukina ya match oya eh aho twavuganye ako yanyuje voice note aye ndamusubiza eh buramusubiza yaguhamaga yayikwa yego yavuga ngo iki nagunde ajanyemera eh nagaje kwemera ambwira ngo nago nzigukina ariko cyo giye asambwira ati ndakwemeye uyu munsi ati none ugereye umunsi ndakwemeye nago ndakwemeye bacha yarayiribye arimo kwireba yose eh yarayirebye kabisa arayireba aravuga ati umwana wa nge kabisa uyu munsi none nange ndavyivuye ndakwemeye kumvisha ari cyo wamusubiza wowe giturutse ku mutima wawe ntekereza ko kaje makana ubwo umbwira ati none nizere kunyemeye eh naye mubwiye numva nyine nibyishimo namarira nyine eh yarambwiye ngo yarambwiye ngo yankurikiranye umumereza aho ngaho mbere yo kujya kwikina ntabwo wigeze umubwira uti mama ndakwinginze mbabare urebe amacu y'uyu munsi mba nayo babwiye wowe ndashaka noneho by'umwihariko ubundi wagira ngo amacu wenda nanze ko ndibitwaremo neza ko inshuti zanjye zose ari mu tipe inshuti zanjye bita baraka yego nawe abampinga nyine kuko izo match ubizi match ubyiri za mbere nago ninjize nzikina nago wazikina eh yarambwira ati ngo wase ngo wagiye ngo wagiye utora baro ngo wagiye ngo ngabandi batora baro cyangwa wagiye gukina numva nyine aragukomye arankomye ndavuga ati kabisa nakundi nabigenza nabati ariko manje nzakina uzamba uruyirebe nico kije ngumbwi sinanzwe nzakinira match nyine namubwiye gusa match uzumva ngo nakinye wowe uravuga gute giye aho ndimo nisa zambe nzabere iki cyacu ni mashami namubwiye ati mashami aho mashami uca azamera umwana uzamba urera match byarankundiye genda neza ariko ni namufana nari mfite icyo gihe ukazi yani yari izi zaramarangi ngiye rero ndashaka kugira abantu bari sigarukire mu rugo neza no kuvuga ngo uri umwana w'ikinege
watangiye no kugenda ukina football ishuri uburaretse no gutaretse burarihagaritse kuzarisubiramo twagumaje kumenya ko ngaka kutaho uzasoza amasuri yawe mukiyecu ntago yigeza kurakariya kuretse ishuri nini nago umubyeyi byamushimisha ariko nyine byaraka n'andi mukazi mpamya ko biri mu bintu byanakomeje kugenda hazamo icyo kintu cyo bakitiye wowe n'undi nubwo wanze ishuri ukajya gukina mbona utabishoboye cyane ibyo byabaye babashaka kujya gucinya ariko wasura mu ishuri oya nago nyine yari kumwe ngo nago nzi gukina nago agira ngo nyine nago ari kunchine nyine abagira ngo ukire imbaraga cyane abadan se imbaraga nyinshi nago yigeze umubwira akagano twarabonye ko ishuri nubwo rero rete ari nako zakano nago nayumbwiye naramuretse nago ibyo nagize mbimuganiriza ndashaka kugira ngo twigarukire kuri iriya match mukimara kuyikina niyo mukinyo akuvugishije bwa mbere niba ubyibuka neza yego mukinyo dukizana Jabir bura Jabir tunakunda kuganira n'inshuti yanjye cyane ndamwe cyakora ngo wagize match nziza mukinyo hanze utaraje muri bari ya professional dufite wundi waguhamagaye ninde ni bench ni ba barimo ba Kongole ba Mugunga bench ni bench na Mustafa haruna yigeze guhamagara haruna cyangwa ka message yaguhaye uko Michel Michel wena mbere y'ira match yanyandikiye. Uko Imam Mbaji Haruna nuko Haruna match kirangira ari mwe mu bantu batanze ama interview ku radio menshi cyane kandi agenda garuka kuri wogo. Nabwiye ati vraiment nabonye abantu kinyi bakinyi mu ariko jewe Lague kuduha. Yanye ni umupira numva ndanezerewe cyane. Niyo mpamvu nari nkubaje ko nibura nta kintu yigeza kubwira. Wapira ngo yigeze tuvugana gusa Michel we twavuganye na mbere ya match ariko nganye n'amagambo mu motiva. Nawe ndamushimira cyane kuri ira match. Atunye nitwaramo neza kwa Rashami nta jambo yigeza kubwira muri mwenyine mbere yoko ababwira muri rusange match irangiye. Match irangiye. Nyine yamwe ngo nitwaye neza ngo mumereza anga. Mukomereza anga. Aha tugarutseho rero twese turaje tugeze inanga batangiye kuduhereza ka prime tutangiye kuryoherwa. Prime. Ese cyari prime cyangwa cyari prime? Cyari prime kabisa. Cyari prime nako cyari prime. Ayo twabonye arahagije. Arahagije. Ni mpamya kane mu faranga. Twabonye ifaranga. Ni ifaranga byinshi. Ko amafaranga arenze gusa nanga. Ni ifaranga twabonye ifaranga. Hagati yangaye nangaye. Wowe ndaruka mu mwanda gira itimesho tukavuge ngo baduhaye miliyoni 5. Ni ukuvuga ni bakavuti ni hagati ya miliyoni 5 na miliyoni 10. Ni ukuvuga ni ibi ifaranga. Ni ifaranga byinshi cyane. Imuhungu yamaye lifti tujya kuza. Cyo babwiza. Sunleme. Ntabwo mubeshya. Elegant. Iyo umuntu yakoze bagomba gushimira. Ifaranga urabibonye mwese harimo abambere babikora bakabyeho bwa mbere. N'abandi yari yasanzwe bona yafite. Ubutangiye kubikoraho uravuga uti iri faranga ndayoye noneho sasa. Ukimara kuyashyira watekereje iki? Nimara kuyafata? Cyanacyo. Wibutse guhamagara gefu ubwira uti ewa nanone ndayoye. Urabyibutse guhamagara noneho shingiye cyeri. Ndayoye kabisa. Girlfriend wanse. Wamubwiye iki? Okay, reka tube turetse kubifaranga. Match ikirangira. Wibutse kumwandikira ka message. Mubwiye uti noneho dore si nkubeshye. Wewe no no ikibazo kiwe ikibazo kiwe nta nubwo match yaririmbye. Ahubwo bamubwiye bamuhaye amakuru. Ata yanditse ama message menshi amwe ngo wakoze kuba witwaye neza. Mukomereza aho ngaho nyina ambwiye amagambo motiva nyina. Akubwira ati nkuri inyuma ndagushyigikiye. Match none se mpamya kiriya ya mbere batari yarebye. Yakabiri kuri kiwe ntayo yarebye. Yakabiri yarayirebye. Okay. Yakabiri yarayirebye ntago witwaye nkuko byagenze cyane kutanakinya iminota myinshi cyane. Ntago yacitse intege ngo ati ba bantu bambeshye. Aya nago azicitse ahubwo nimba yabonye ikintu kimwe yarambwiye ko avuye muri akaye mu kibuga ko navuye mbona bishaka nyine navuye mbona bishaka byaragaragaye buri wese ubundi yabaye remplacement force bigaragara yuko uvuyemo kubera ko wabonetse ikibazo kibayeho ariko n'ubundi uva mutabishakaga yaramwe ko se kuvuyemo ko nabonye uva mu warakaye abantu benshi bari ya football buri wese afite analyse ziwe ariko n'umutoza akagira iziwe kwe twatangiye kwibaza ukuntu hagiye kuvamo Savio ariko twese ntago twatekereje wowe ariko numva kubera tactique z'umutoza amaze ukuntu yabipanze bigaragara ko ahise akuramo nawe unava mutanishimye wa mugani bigaragara buri wese watekereje icyo agukuyemo wumvise uvuga uti igihe iki kipe nta nubwo nzakigaruka muri ibyo byose oya ngewe sinavuyemo nkuko nyine nguko ndakaye navuyemo ikintu cyandakaje nuko nyine navuye mu kibuga nyine ibintu nari niyemeje gukora nabikoze uva mutabikoze nicyo kintu cyandakaje girlfriend wawe wabonye muragarutse mugeze intanga ibifaranga birabonetse abenshi tuba tuvuga tuti iyo umuntu abonye ibifaranga nta kindi gikurikiraho usibye guhita agira umuryango ntabwo se agatekerezo kigeze kakuza nabwo ati Cheri ntakurikiye ivi rero oya wapi turacyari abana turacyari abana turacyari umwana 2008 2008 wigaga he 2008 wigaga he ntigana ipo mu gitega mwaka ngahe mwa mbere mwa kabiri gutyo oya wiri
urabyibuka mu gitega ndibuka igihe wambwiriye wahigiye niga mu gatatu mu gatatu biri umuntu arigaga mu gatatu ariko najyanaga najya mu ishuri ni ukuvuga ngo biri n'umunani rwose wagenda kuva mu ishuri ukongera ukagaruka imyaka yari yamaze kugira ngo muri cumi n'ingahe biri n'umunani bibiri n'umunani wari ufite imyaka nka cumi n'itatu n'ingahe gutyo gutyo rwose muri primeri wari kuba warayize I'm going to go to the house. Mane tanga Saint Famille. Saint Famille wagiyeyo niho wize mu kangaye. Nize mu mbere. Secondaire. Akorage. Ombe secondaire. Ombe mu gitega uje Saint Famille. Nize mu mbere secondaire man. Mane wala nize mu mbere secondaire. Mbarage. Wavuye mu gitega uje Saint Famille. Kandi mu gitega bikagaye mu wa gatatu. Uje Saint Famille uje mu wa gatatu. Ariko cyangwa kunkotoza. Ushaboneza abantu. Kano andi kwibeshera none nabafatishije tu turimo turaganira nuko igihe tuganira ariko birumvikana umuntu wigaga Saint Famille mu wa mbere kandi yaragiye yavuye mu gitega yigaga mu wa gatatu ubwo message yatambutse nyine none uracyari umwana 2008 wigaga Saint Famille mu wa gatatu mu wa gatatu 2008 urabyumva kugeza uyu munsi hashize imyaka cumi ni cumi n'itatu sibyo cumi n'itatu kandi ubwo wikorage none uracyari umwana ufite imyaka ingahe 21 21 korage ibintu birimo kumbeshya urumvise bishaka 21 ufite imyaka 21 bibiri n'umunani wiga mu wa gatatu urabona ni reka dufate bibiri n'umunani nibeshya ariko wigaga muri segonderi nabwo kandi ugashyira imyaka cumi n'itatu kuva bibiri n'umunani none ufite 21 21 ndetse 21 oke ni ukuvuga ngo kuva bibiri n'umunani kugera uyu munsi ufite 21 hashize imyaka cumi n'itatu fata 21 ukuraho cumi n'itatu arasigara imyaka umunani imyaka umunani wigaga muri segonderi urakoze cyane Imana imbabarira Kuki abakinnyi iki kibazo bakunda kukigira iyo bigeze ku myaka ikibazo kiravuga nagendanye si ikintu kirangira umuntu se ubundi ujya kujya turaza no kubigarukaho nabuze mbona ngo hari amakipe menshi arimo kugenda gushaka kuri buze no kuza kutubwiraho hari n'amakipe ni suwise ni ibintu nk'ibyo ngibyo sinzi ukuntu nagiye mbibona ntekereza ko nujya gusohoka buriya bazahita baguha nka pasiporo iriho nka cumi n'irindwi ibyo se bibaho nta muntu ugihindura pasiporo oke nta kibazo pasiporo yawe iriho imyaka ingahe 21 irangamuntu iriho ingahe 21 byambere zo kwa mbere muri bibiri ntacyo reka tugarukire ahangaha twari tumaze kubona girlfriend wawe ibifaranga biraje utangiye kuvuga tuti kuki utarimo kurongora kandi nawe tubona amafaranga yabonetse n'ibyo byose muracyari abana nawe ni umwana ari munsi y'imyaka 21 oya arandusha umwaka umwe arakurusha umwaka umwe ndumva waranakuze cyane mwashatse mwashakana dushatse naraye mbonye nimugo hari n'abateye ivi my brother kimenye ivi rwose umuvandimwe wacu cyane yateye ivi nemeye kuki wowe turimo kubona mugerifuna turimo kumubona niba namwe atangira ahitinge muri iyi minsi ariko nanjye ni vuba ahangaha nawe uratangiye kumugaragaza oya ndatera ivi njyewe nanjye asa abahe abahe ahantu atuye hano kafe de nyakabanda atuye hano kafe de nyakabanda yitwa nde ikibazo kirimo se rigasi umukunzi wawe ntacyo kuko njye ndi porodi yitwa nde bamwita keriya yitwa keriya irinde irinde keriya wase yitwa wase keriya umukunzi wa rage yitwa wase keriya ubutaha tutamuka tubonye udutari wase keriya uzatubwira ubundi bwanjye nta ribi kabisa ubungubu ubutaha twifuje kuzagutumira muntu ari kumwe mu kiganiro aha ntabwo namuzana bamuntwara ntabwo namuzana atazamuntwara abo ngubu i kigali ndabazi ntabwo niyaminiya cyangwa wiyaminiya mu kibuga wiyaminiya kuri baro gusa ku kibuga gusa kandi ntabwo wiyaminiya ntabwo niyaminiya atazamuntwara abantu barahinduka ariko baro ntishobora guhinduka nyine baro ariko baro nyine ihora rimwe ihora n'ubundi arurutse
Iyo ukunda nayo nagukunda. Ariko umukobwa agiye umukunda karangira kuhanze. Ubu wese cyo gira impunya nziza kuvuga tu wasakire wabona agize gutya kanyanga. Byasho simba mbi simba mbitekereza ariko byashoboka. Niki umukundira? Niki umukundira? Aranyuba. Kandi nanga ndo kubaha cyane ku munota se. Eh aya nago bibaho. Nago namubona. Nago wamubona. Nago bishoboka. Ikindi kintu umukundira ni iki? Arankunda. Kandi akunda na famiye yanjye. Ajya kugira ko agukundira iki? Ajya kugira ko agukundira iki? Naca amwe ko Naco. Eh. Amwe ngara nkunda gusa. Ubwo rero niba ibyo ntago gukunda. Cyane bikunze yakoje gakora. Kandi bizi ko ankunda. Eh. Ushaka duteranya tu. Sakambe anga na mwanze mana. Ntago agukora. Ntago sinshobora. Eh. Hari igihe wenda umuntu ajya agira utuntu agakora utuntu tukamurakaza. Ni ibiki ajya akora kumva birakurakaje? Ni njyewe mpamagaye ngo bari kwivugiraho. Iyo mpamagaye ugasanga arimo kwivugira birakurakaje. None ujya umuhamagara se ugasanga arimo kwivugira aho akongera ugasanga arimo kwivugiraho. Ajya ni umukomisiyoneri. Cyangwa umuajenti. Cyangwa umuajenti. Ya nayo imvaho ntirirwa guhamagara. Oya. Iyo yuvuye ahita guhamagara. Ngo namwica. Nyamuneka rwose Keriya ntujya kuri telefone gito ahita abahamagara rwose atazikuraho. Ariko barange umuntu kubona Lague ntabwo ubundi babazi kuzi gusa tutabingana gutya. Bajya bagira ngo ni bya bintu byawe kuko no mu nzira bucecetse umuntu butuje. Njyewe ntabwo nkunda kuvuga cyane buriya. Sinzi mpamvu niba ariko nakuze. Ako wakuze ndatekereza dushobora kuzagira n'undi mwanya wo kuzongera kuganira nawe. Nanze kwirinda kujya mu buzima bwawe bwite kuko buriya umuntu azafata umwanya wabyo. Uyu munsi byari umwanya wo kugira ngo tubanze tunaryoherwe tunaganire tunishimire n'ibyo byose. Hari urugendo Lague yanyuzemo mu buto bwe kurinda akuze, tuzafata undi mwanya twongere tunaganire nabyo ndetse dushobora kuzabikora na Keriya twamuzanye tunicaranye nawe ahangaha. Dusezeranye abantu bakurikiye 3D tuzabiganira nabyemera tuzazana. Ntabwo azabyanga turabyizeye ko azagaruka. Umupira wawe ugize gutyo uteye umupira mwiza uraryoshye abantu bose barakubonye. Nyuma y'umupira hariya yari irarushanwa hari abantu bigeze bakwegera bagusaba bakubwira ati nibura twavuganye twareba ukuntu twazamura kariyeri yawe. Ntabwo wabura ariko nyine ntabwo tuvugana biraho. Nta kipe yari yaza ku buryo buri ofisiyeri ngo ivuge nayo byose biracyari ibihuha. N'ibihuha nibura se aho shampiyona ibutangirire n'icyumva duteganyirije muri APR none mba nzakubitangaza none icyizere nifitiye sha banyiteke wabonye ko byose bishoboka aba ni 3 tuzahura nabo banyiteke uzaba akama kambisha nzabica kuko numva nifite icyizere muri ndepe urimo urakora imyitozo myinshi ndayikora. Ubu twavuga ko Lague ahagaze gute muri iyi minsi? Ubungubu none umeze neza kurusha uko nari meze. Nawe kubwiye ati aba ni 3 banyitege nzabahitana. Mu buzima busanzwe gatoya umuntu atugiriwe ajya abwinjiramo cyane ngo ajye kure amafaranga babahaye ejo bundi niki wayakozemo? Sha ntacyo. Wagiye kuryoshya gusa? Ntacyo ndyoshya nande. Ntacyo ndetse Keriya ntahari aracyabitse. Aracyabitse yose aracyarimo kuyapanga icyo kubabitse. Nanzwe hari ikintu ubuzima ngo bwamaje guhinduka ugitangira gukina football ngo mukecuru hari ikintu wamushingiye akantu naka business asigaye akora. Umuvuga ngo ubuzima bwararyoshye bimeze neza nta kibazo football wayitera umuntu ameze neza fresh. Nta kibazo ndumva nuje nta kibazo. Uteganya ko wowe na Keriya muzakora ubukwe ryari? Simbikubwiye ariko ntibuba kimenye turimo tuganira mu myaka ya vuba kimenye turimo tuganira ku Rwanda atari kuri mikoro yarambwiye ati wayahumure ni vuba cyane urabyumva ndavuge nawe umusaza utangiye kumwaba ni vuba ubu ngubu si vuba none byabaye vuba kuko nabibonye nawe tubyitegeze ni vuba nane ni mu myaka ya vuba ibintu byo mu myaka rero twibutse abantu ko ahangaha twibereye ari kuri Kigali view hoteli nziza cyane twicayemo turimo kumva akayaga hari serivisi nziza cyane ibyumba byiza ibyo kurya byiza cyane ndetse na sare yo gukoreramo inama tubwira abantu bose kugana i Kigali view kugira ngo bameze neza n'agafanta kabo wagira ngo atandukanye n'abandi ewana wabyumvishe ni fresh cyane ubundi rega iyi 3D ntabwo yajya gushaka ahantu izajya iganira abantu ngo iganire nabo ahantu batameze neza cyane ni sawa kabisa. Lague nicyo wumva wiyizi abandi bantu batakuziho nizo ushaka kubabwira? Kuko kuntu ujya wiherera ukavuga uti aka kantu nkiyiziho nawe ni muntu ukanziho tu mu bijyanye n'ibiki ibyo ari byo byose mu buzima busanzwe
kinize wenda sinzi ma binzo niki kugira kizere nyine tu ko nyine mu kibuga kinize niko ndukwende mfashe ballo tu kunyambara nyine byagorana yego tubize ngo aho kantu nibura nabo baje bakakumenyaho iyo ufite naga ari ngombwa guhita bagukwana yabigora yabigoranye dufata umwanya tuganiye nawe reka tugushime kuri munsi yemera koze cyane